Usibye kuvuga ko abo bantu yagiye agarukaho, abenshi bamaze kugira imyaka yagiye hejuru, kandi igihugu ni génération y'abo bahozeho mbere yacu cyane, ibisekuruza bya kera, abo babyeyi bacu babohoye u Rwanda. Noneho hari twe, hari n'abatangiye kubyara muri twe, ubwo hari n'abana bacu, hari n'abana babo nyine. Igihugu ni uruhererekane. So, hari umuhanga wavuze rero ngo iyo ibihe bikomeye birema abantu b'intwari, bakaza bagahindura bya bihe bikoroha. Hanyuma iyo ibihe bimaze koroha, birema abantu b'abanyantege nke, kubera ko byoroshye nta kibagoye, hanyuma kubera intege nke zabo bakazongera gukomeza ibihe, bikongera bikabakomerana. So twe rero nk'urubyiruko ntituzabe abo babonye ibihe byari bikomeye, hari abantu babihindura bikoroha, ni abo Rugangura amaze kuvuga. Noneho ngo ubwo babyoroheje igihugu kikaba kimeze neza, tuzongere turangare, tujye muri ibyo bintu by'inzoga, ibiyobyabwenge, kudakunda igihugu, kutagikorera, kutagira umurongo, kutagira ahazaza, ngo twongere dukomeze ibihe kandi bari barabyoroheje, twongere twisubize ahakomeye. Rero navuga ko inama Axel yagiye rwose ntacyo narenzaho. Ku munsi wo kwibohora nk'uyu, twese nk'urubyiruko rw'u Rwanda, icyerekezo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye kirasobanutse. Yadusabye kubanza kugira ubumwe nk'Abanyarwanda. Nitumara kugira ubumwe, tugire ikintu cya sens ya responsabilité, tugire accountability, kubazwa ibyo dukora mu nshingano urimo, mu kazi urimo, waba wikorera, waba ukorera leta, waba igihugu cyarakudeployinze ahandi hantu kugikorera mu yindi mirimo, wibaze ngo ndakora iki ngo nubake uru Rwanda, kuko ruguheraho rukaba urw'abana bawe, rukazaba urw'abuzukuru bawe. Hanyuma twibuke n'ikindi kintu Afande James yavuze gikomeye. Yaravuze ngo u Rwanda dufite rumwe, nta kindi gihugu dufite kitari iki ngiki. U Rwanda ni uru, nyuma y'uru nta rundi ruhaba. Ubwo rero turukunde, turukorere, turwitangire. Kandi twese ntabwo ari ngombwa ko tuba turi kuri front line nka Rugangura, nka Afande Rugangura, dufite icyo bita imbunda cyangwa se bisaba urugamba rw'amasasu. Oya, uri umwarimu, uri umuganga, uri umunyamakuru, uri umuhinzi, uri umunyeshuri, uracyari muto. Donc ufite icyo wakora we mu kazi kawe cyateza imbere igihugu, kikanatuma u Rwanda ruba rwiza. Ni ukuvuga ngo twese tumasteringe ikintu cyo kuba beza.